Nkumare amatsiko kibondo cyanjye, nkubwire ijambo wahishwe kera. Njye ubu uko undeba ntacyo nkuhisha, erega nanjye ntacyo nihishe rwose. Mwana wanjye, kigira hino, igira hino wumva agahinda, kuko agahinga ubu niyo ndaro, naho agahinda ko niyo ntero. Nyagupfa ntacyo nisigarije nanjye, gusa kukugira ni umugisha mbasumbye. Rukundo nkwihoreze kibondo, nihiringe nkuhe ibikwiye, ibikenewe byose nzaguhaza, nzaguhunda ubutoni rwose, maze nkurinde guhangayika. Ngiyi inkuru y'umunsi wanjye none, ndayikubwira mfutse mu maso, kuko nababaje uwambyaye. Gusa iyo nibutse iyo menya yanjye, burya yari ijambo mwana wanjye. Naramukunze rurakeba sinazuyaza, naramusuraga nkasubira umusubirizo, naramuvomeraga, naramutekeraga cyane, sinasobanukirwa ahazaza. Gusa sinicuza, ubu ndacurira kuko ngufite mwana wanjye. Naraciwe ubu mu muryango ndohoha, sinagera ikirenge kwa Kirenga. Data yanyanze bidasanzwe kubera uwo musore wa ntawe. Mwana wanjye, nyumva nkubwire, umusore wakubyaye atagushaka yanyambitse umwishywa, nyambura umwishywa, abishywa banjye baramvuma, yewe na mama mvunira umuheha mu matama, amata nahabwa agahabwa umuja. Umubiri uryana kurusha ikimungu, wagize uko ubyumva ndibagirwa, mwiyereka wese uko nakabaye, ngo mukoze inkuru nitaga nziza, amvuma burundu antera utwatsi. Ndagira ngo nkwibutse ibi mukundwa, uri umukobwa kanguhanure, isi ya none iruma idahuha, si ukubyara yaragutaye, nzagukuza ndabibona, uzamuhate ibibazo nawe. Singutoza gushyomoka ariko uzashyome, agatsinda yarambwiye ngo iyo uba umuhungu ngo ntajya abyara abakobwa, maye se aribeshya, aribeshya, njye ndababyara kandi nzasubira, wenda uzaba intwaro unyomoza icyo kinyoma. Aho unyuze hose nitwa indaya, ngo mpamagawe nahindukira, ngo yarabyaye ntabirenze, ngo ko nta alliance na fiançailles. Nyabuka mbabwire ukuri mutazi, nubwo ntambaye ako gatimba, nkamarira amavuta aho ntakwiye, nkahabwa akato aho bitagomba, nkahabwa induru na buri wese, ariko nihagazeho cyane. Umunsi nibaruka uyu mwana nkunda, nibwo nahumutse amaso yose. Narahemukiwe ndatuza ndababara, gusa uyu munsi ndanezerewe ntako bisa. Mfite uwo nzaragura urukundo, mfite uwo nzaragura urukundo, urwo namuhaye akarukinisha, nzarurindira uyu nabyaye, byange bikunda azabikunda. Single mothers mutwitondere, ndi umubyeyi mu banderega, ndi nyampinga mu bwiza nyine. Niba unkunda cyane uzabibwire uwo mu muryango, ufata irembo kimwe n'abandi. Nzavunika nite kuwo nabyaye, nzamurarira amajoro hose, niwe rukundo naruhiye amajoro sha. Imvune nagira ni ukumva arize, ineza nabona niyo kumuhumuriza. Single mothers tugira intaho nk'abandi, gusa urukundo rw'abo basore rwo rurageze, twagoronzora tukagoragoza tukareba, igipimo cy'urukundo cyo cyaritse pe. Mundeke nivugera agahinda. Mwana wanjye, ndi nyina w'umuntu, uzakura twirwanyeho kuva kera, uzankomeza uri inkomezi, untera ishema mu bandi, sinzagusiga nzagusigasira, kibondo cyanjye urabyumva. Ndi ku bugenge nta mpungenge, mfite umuhunda si igikenyeri, nkenyeye nta kibazo mbabwira, uzi icyo ashaka ntatora icyo abonye, nkomeye bwuma nge nzira umwuma. Baduhimba amazina menshi ngo fille-mère single mothers, yego nibyo niko kuri, ariko byari impanuka buriya, nafashe icyemezo ubu ndakuka. Gusa ababyeyi mbasabe rwose, nawe n'inkundi wimushunga, wimushungereza abo bose, nta gikuba gicitse byumve nk'uko, erega bambe kurera ni uku. Hariho benshi biyahuye ku bw'ibi, ibi byo kwirukanwa n'iwabo, ngo ibyo gutwita ni igihombo, bituma abana babura ubuzima. Nyabusa inama igira uti inyuro. Simbisasira ngo bigwire i Rwanda, kuko si byiza rungano rwose, bitera ikiniga mu babyeyi, gusa n'akaje kemerwe cyane, ubuze ukagiragwa neza. Ejo ujye uhigiraho ahazaza, maze akazaza ugatega iminsi. Uri nyampinga, katazaza ntuzakazane. Komera ku bwari ukibufite, ejo uzitaba ubutoni witwe mutesi mu rwawe.